babyeyi mubyara rero babyeyi mwabyaye babyeyi mwonkeje muze hano mutubwire ibintu byakomeye Nyarugenge yimutse byakomeye muze muze Yesu we oh la la yo ni ikibazo gikomeye buryo hari ikintu bavuze ati wapfuye arihuse rwose uyu mubyeyi afite ikibazo gikomeye muze mu murwaneho kubera yuko arugarijwe intambara yo kurwana nayo ntagiraza koroha vraiment ati rero mwabantu mwe ndu mu mama mfite abana batatu ababiri b'abakobwa ndetse n'umwe w'umuhungu uwo muhungu niwe mukuru ubu ngo bafite imyaka 17 y'amavuko imyaka 17 y'amavuko ni imyaka ibikiri mike ya kumwana w'umuhungu cyangwa se kumwana wari we wese ni imyaka umuntu abatarabona ibintu byinshi bitandukanye ariko ni imyaka mibi cyane ati rero uyu mwana w'umuhungu ati papa we amaze kwitaba imana ati papa we yapfuye afite imyaka igera kuri 13 ati murumva ko yari muto cyane ati ariko nahise mfata inshingano zo kurera abana banjye nta wundi mugabo nigeze nshaka nafashe abana banjye bakiri batoya ntangira kugira gute ntangira kubarera ati rero icyaje kubaho ku myaka 13 rero uyu mwana ati yaratangiye kujya azana ingeso zitari nziza za ngeso z'abahungu z'utwana gukubagana iki ati ariko gatangira kujya anyeba amafaranga akanyaba amafaranga najya kureba ngasanga na ifite nk'ibihumbi 10 ngasanga twayagabanye rwose nkabwi ati ariko wa mwana we nimba n'ikiri ubukeneye byuze umbwire twicare tukiganire none ndikumva ari ngombwa kuko gikenewe nyikugurire ariko ureke kunyiba kubera ko ingeso yo gukubagana gufata ata itangira ari ntoya muri iyo myaka 13 hanyuma ugazasanga urayisazanya umwana ntanyumve mu byukuri birangira noneho ngenge mpisha amafaranga ahantu kore amafaranga atangira kujya yabura ati rero ati yaje gukungikara n'ikindi gikundi cy'abana muri karitsiye naje kumva yuko ngo abo bana banywa n'urumogi ariko ubwo noneho yigiye hejuru mu myaka 17 nyine nk'uko nabaze mbabwira tubu tugiye kuri gahunda y'imyaka 17 cyangwa se kuri story y'imyaka 17 ibintu nabonye kuri uyu mwana noneho nkifata mu myanya ndangakumirwa nkifata ku mabi ere ntacyonsa nkumirwa neza ati rero uyu mwana w'umuhungu ati atangiye kugenda mu kigare giteye ubwoba kigare cy'abajene cyangwa se cy'abana batuye aho ngaho muri karitsiye abirirwa bazunguruka kandi naje kumva yuko banywa amatabi ati rero ibyo ngibyo ntabwo ngiyewe mbizi kubera yuko aba bana hari abafatana itabi ariko ababazi barambwiye bati aba bana harimo n'uwawe banywa itabi banywa urumoge ati rero ibyo byarambabaje ndavuga ati cyane ko ntaramufata nabigira nti ariko naramwegeye ndamuganiriza ndamubwira ati wa mwana we ibintu urimo cyangwa se ibintu uri kwishoramo ahantu bizakugeza nta hantu uzigira utera imbere uzakomeza ubeho gutyo umwana rero nkabona ashaka kundusha amahane mukumva kana kagahungu kagasore nkabona gashaka kundusha amahane gashaka kundusha ibigango nkavuga ati ishwe da umwana w'imyaka 17 n'ubundi ntago namukoza inkoni wajya kubona ukabona namfashe mu mashati n'iki dore yuko abana b'iki gihe batacyumva atugasanga bimbeyanye bibiti rero ahantu byaje kudogera ati noneho yatangiye kujya taha yasinze ku buryo buteye ubwoba rero umwana w'imyaka 17 ageze mu rugo ururimi rutava mu kanwa ati none natangiye kuvuga ati mana nyirijuru n'isi ibi ni iki none wate se n'injurera nabi ati ni ngiye udafite ubwonko bukora neza ese uyu mwana ko nta kinigeza mburana muri uru rugo bimeze bite ati rero mu gihe cya vacances rero aho byaje kubera bibi rero mu gihe cya vacances bashiki biwe rero bagiye gusura ba nyirasenge ati we yabaye umusore ati ntagashaka kujya gusura ngo abantu bene wabo ngo ntagashaka kujya kubasura rwose ati rero ubwo noneho yasagira gute yasigaye mu rugo ati rero bashiki we kuva bagenda umwana w'umusore rero urugo nyine yararufashe yigeze gayi ntawuvuga reka ntawukorura ngo acire ntawugira gute ntawukigira gute ntawukimuganiriza ati rero ikintu cyaje kubaho rero ati mu minsi ishize nageze gutya mva ku kazi ari kumanwa ati mva ku kazi hari ibyangombwa nanje kureba ko nayo mbikeneye ati nza nihuta nsanga mu rugo hararangaye rwose ndinjira ati cyane yuko mukozi yararyamye asinziriye ati rero ntinjira ngeze muri salo numva induru nyinshi cyane numva ibintu urusaku rwinshi mu nzu ndavuga ati byo ni ibiki ariko nkumva ijwi ni iry'iki ijwi ni iry'umukobwa uri kuvuza induru asa nkaho bari kugira gute bari gusambana cyangwa se umukobwa rwose wizihiwe wishimye cyane rwose ndavuga nti ibi biri kubera iwanjye cyangwa nayobye sinzi urumva umuntu w'umubyeyi ugeze mu rugo urari wumvishe induru avuze ati nawe ibintu udaheruka ibintu utanazi ngo cyameze gute urumva umugabo w'igihe yagendeye yapfiriye urumva ni ibintu bitangaje cyane ati rero narumiwe ndavuga ati ushobora gusanga kuko afite umukozi w'umuhungu ati ushobora gusanga
ari Gaspare wenda wazanye cyana akaba agize gute akaba ari kugira ibyo yisayitira ati ntawamenya atari ko ndavuga ati reka nje kureka ku cyumba cya Gaspare ushaka gusanga kare urusaku ruri guturuka kuko nge se niyumvisha akuntu mu nzu iwanje rwose urusaku rwarurimo ati rero naragiye kwa Gaspare nayo nsanga rwose ari kugona yara urugiri rafunguye wari kugona yahezayo nta nkubita gatima ndavuga tone wa mwana w'umuhungu wanje nibyariye rwose icyo ni cyacyago kigiye kongira gute kigiye kuzansaza ubucyazanye umukobwa hanga ati rero ati naricaye mburaho mfatwa ibyo yabirambira nanda vuga ati se mfatume hene nje gukubita umuntu ndavuga ati nchobora kuhita nica umuntu mbese mbunze imitima ndavuga ati rekane cyane negereze ndebe ati byamaze nk'iminota 5 ubu mukobwa rwose induru yayihaye umunwa iminota igera kuri 5 umukobwa induru yayihaye umunwa yaryohewe rwose urumva iminota igera kuri 5 ati narumiwe ahubwo ndavuga ati se uyu mwana ibi bintu banza sanswa nabikora ibaza umwana w'imyaka 17 iminota 5 kabisa iyo ni experience umwana abafite na utaza ahantu yatoraguye ati rero narumiwe ndicara nayo kubyaje kurangira birangiye ndavuga ati rekane nje none ndebe ati ngeze gutya mbona n'umwana wanjye w'umuhungu mbona yakunga nakana kagakobwa nako ko muri karitsinza ho ngaho yewe we ati nifashe ku munwa ndavuga nti ibi bintu rwose nimba ndajya kuraguza nimba ndajya gusengesha hehe nimba ndajya gushaka uhe pasteur simbize ati nanje byaranyobeye mburi cyo mvuga bari ngigira isoni kakana nako nubwo bagakusana ubukariso bwako n'ubusutiye gafata mu karubumbabumba karaso kakirukanka karagenda ati nsigana n'umuhungu wanje turarebana twese turi cyo tuvuga kuko naje kwifatira ibyangombwa ndamubwira ati ndagiye wa mwana w'umuhungu atari ko nge nawe nimugoroba ni hadapfu wishyura harapfu wishyuza nge nawe nimugoroba ntago turaza gukiranuka ati nagiye ku kazi rero atari kungenda ntaze nange wongiwe ntaze n'icyo ndicyo ntaze n'ibyo ngomba gukora ntaze ngo biragenda bite ntariko ngeze ku kazi ndatuza ndavuga toke ntakunda ati rero nimugoroba ati mwabantu umwe ntahe ubwo nje kugana n'umwana ati numvaga ari kuza kugana nawe kubera yuko nubundi byabaye ntakinago nenda guhinduraho ati noneho nje kugana nawe nsanga noneho umwana w'umuhungu arandusha uburakari ameze nk'intari ivuye mu ishyamba ishonje ndavuga ati ibi noneho ibi ndabigirane ati nkamubaza ikintu cyose akandeba gusa namubaza atari ko urumva utekereza neza mu mutwe ati byanze by'ababyeyi umwana aramefia pe arandeba ngira igicucu ngira ikigorye arangije arambwira ati rega mama imyaka ngezemo nemerewe gukora icyo aka cyose mwibaze mwababyeyi mwe umwana w'umuhungu w'imyaka 17 wasanze ari gusambanira mu nzu wawe mu rugi wawe ntaga ari geto yiwe ngo yagiye kwikodesha ni mu nzu yawe atangiye kukubwira uburyo atangiye kukumvisha yuko imyaka afite ari iki ari imyaka yiwe kandi mwemerera gukora ibyo yageze gute yakoze undi arambwira ati wa mwana burega imyaka yegura ifite ariko imyaka ufite ntago ari yo kwishora mu ngeso mbi ayo mayoga ubwo butabi ibyo bintu nk'ibyo ngibyo byose ibyo ngibyo by'ubusambanye na gusanzemo ntago iyo myaka ariyo gukora ibyo ngibyo ati rero wa mwana we uri kumemukira kandi naragerageje kukurera neza arongera ambwira ati cyo wakora cyose ati nubundi rwose ntago ari ubwa mbere mbikoze si ubwa kabiri si ubwa gatatu ibi ni ibintu nsanzwe nkora ati rero mama ihangane igihe nikirenga wenda nzatuza nongere ngaruke mu murongo atari kubu ngubu kugeza ubu ngubu kuyikontrola rwose ntago ubwo bushobozi mbufite ati noneho mubyeyi narumi wenda vuga ati ntakundi noneho ndabwira ati se basu uki wikingira atarambwira ati yewe sinjya nsambana nambaye prudence ati numvishe bibishye ati rero gahunda ubu ngubu ihari nkorera aho ngaho ati ngaho munyumvire ubu ngubu sinzi ngo amaze kuryamana n'abakobwa bangahe sinzi ngo yanduye izihe ndwara cyane yuko sinashobora no kumujyana kwa muganga bikunde naramubwira ati basi nimba koko byararenze ihaniro jya wikingira basi utazapfa imbura gihe ibyo ngibyo nabyo ntabikozwa ati rero mwababyeyi mwe nimba ari ishyano nagushije nimba ari demoni wanyinjiri wanjye nimba ari ibiki n'ubu sindabimenya ati rero mumbabarire mungire inama abantu mufite experience wenda kundusha wenda mwagiye muhura n'ubwo buzima bw'abana banyu ati ngewe ndagiraniwe ndumiwe rwose nta kintu na kimwe ngomba gukora ubu ngubu naragendekeraho ngaho natangira kwishinja ndavuga ati se ninge wareze nabi na kongera gusubiza umutima inyuma nkavuga ati ariko se uyu mwana cyangwa se aba bana ko ntako ntageze ubu koko mbigenze gute se koko urugo rw'abapfakazi cyangwa se abantu babuze abagabo babo bagasigarana abana bakiri batoya nuko bigenda niko bigenda ati cyangwa biri kubera iwanjye gusa ati rero muze mungire inama cyane yuko rwose umutima wanjye uramenetse
ngaya nguko abana babo.com abana bo mu minsi imperuka rwose bashobora kuba bagiye kugorana cyane, bashobora kuba bagiye kugorana. Uyu mubyeyi rero afite noma zikomeye, rero iyi ngi ni case y'ababyeyi. Mwababyeyi mwe muze mutubwire, muze mbugire ngo bigenda gutya, kuko ngiye experience ntayo mfite rwose, ntayo yo ntago najya ngo nje kubeshya abantu, ariko rwose ibi bintu birababaje. Uyu mubyeyi arababaje, afite ikibazo gikomeye kuba warareza abana nta kintu wabimye, wajya kuntu ukabona umwe rwose avuyemo abaye kigoryi akubereye ikirumbo, yarangiza noneho wavuga akavuga biara agahinda gakomeye. Rero muze mwababyeyi mwe, ababyeyi mwabyaye mukarira, muze mugire inama uyu muvandimwe kuko ageze gute aragiraniwe.